Ndaribwa cyane. Yego chérie, ihangane ni ukuri. Kandi ko imiti yamuhendaga. Ngura imiti yo hanze ihenze. Yashimiye abantu bose bamusuye kwa muganga, barimo uwitwa Mama Bebe. Mama wo hanze, Mama Bebe. Imana imuhe umugisha. Yavuze yuko rwose arembye cyane, ndetse anabwira hano abakunzi be, ababwire ko atameze neza rwose. Njye cyane rero nabwiraga abafana banjye uko merewe. Yari yasezeranyije kuza kuvuga kuri ubu burwayi bwe iyo aramuka akize. Imana nimfashe ikankiza, nzakora ikiganiro kirambuye. Gusa nanone Baba yari yavuze yuko biramutse bibaye akitaba Imana, ntihabaho gutaha kandi. Ati: "Nta kibazo mfitanye n'Imana, nta n'undi muntu nzi njye nawe dufitanye ikibazo." Nta kibazo mfitanye n'Imana, nta n'uwo dufitanye ikibazo. Kino gihe Vava yari afite uburibwe hamwe n'umuriro mwinshi cyane. Mfite uburibwe bwinshi.